Ati: "Igihungu gisigaye kiransuzugura, kandi buriya njyewe ntabwo mushaka." Akambi kaje ko kari guhangana. Ariko ku mama rero. Iki gihungu ubutumwa dukora ntabwo. Iyi mvura nayo yaguye yampemukiye, ubu umuntu arabona icyo kurya koko, ariko akangaka ko ndi kubona kumutse. Imbwira neza se. Kujyana kuri picara ku mazi ku mucanga, urumva? Uvugisha ukuri. Tukamarayo ukwezi, akayaga gaturuka hirya mu bitari, urumva, inka kugushya mu gituza ukega mu gatuza, ariko umuntu aza gukora ka make up nkaguhana akantu nk'aka gasikare kose. Se nk'iki simba nkeneye. Tukamara nk'ukwezi kose, ahubwo tukifite ikintu kiba kinyemereye pe. Ntacyo nakoma, chéri. Ako kantu uri kukumvira? Nta kibazo, ndabyemeye. Kujyana ku mazi, akayaga kakaza. Kangurira ifi. Ako kantu, urumva? Icyo ni utuntu cyo ngukundira. Tw'uducipusi twa ice cream, utuntu turyoshye nyine, ibintu by'ibinyacyaro tukagwita pembe, utuntu turyoshye, kagenda ukaza nyine ukaruhuka mu mutwe, ariko tugomba kuba n'abasirimu, urumva? Ibyo nakubwiraga, ahantu hari utunyoni twiza tw'amabara, ugateta nyine, ariko umukobwa mwiza nkawe akwiye ibyiza. Sibyo se? Niyo mpamvu ngomba kukugusha neza, ariko hari akantu nibagiwe. Akahise. Kanze mpamagarira izembe muzehe wanjye, mubwire ko natsindiye miliyoni muri tsinda pe, niyo byabereye, niyo mpamvu ngiye nanjye ngiye kukunaga kuri pitch ku mucanga umeze neza. Nta kibazo, muhamagara. Muze, muze rizembe katari kunshonesa ofisi wa muze, muze nibiki mwana we? Nyine ibyo nakubwiraga, ngiye kureba muzehe, ndimo ndasura umuvara nyine kuro nigaragaje muri tsinda pe, ariko nta nubwo bigoye mu kwigaragaza, akanyenyeri 100, #59 biroroshye cyane pe. Ngiye kureba muzehe. Sawa, muzehe, muzehe. Ngaho nguno ubu. Muri tsinda pe, niho byabereye, ni *569#. Nangiye kuyazana. Amati ariko. Amafaranga ndahagura agacupa ntamurimbitse, ufite icyaka kirenze Ariko cyane. mwana wanjye, ugiye kongera kunkoresha amakosa nka yayandi n'aho ntuye mpaka ubu ngo bago amafaranga rwose, ukuntu uzabyishura iki koko? Oya, njyewe nakanze *590#, urumva? Ntabwo bigoye, njyewe nashyizeho ibiceri desi wari wabintumye n'agatanu. None ibiceri byanje wamuga itabi ryanje riri hehe? Njye nibyo nikubwira, natsindiye miliyoni, ni imivari ifatika, ndakuguriramo ibihagije, ndadepara muri stock, nzajya ushyikira saa sita ku mugoroba, basiko wanyu, ba data wanyu, ba mwana bawe bose ujye ubaha agatabi, nabonye bose bagakunda. Ariko mwana wanje, ngabyo niba utekamutwe, ndabizi neza ko wigiraga umunyabwenge. Oya. Ibyo bintu ngo hajya ngo ni ibiki? Ongera unsobanurire none. Dore ni ugukanda *569#. Yego, nibyo nakubwiraga, *569#. Nashyizeho ibiceri desi, tsindira miliyoni, ni ukwigaragaza aho ngaho ugakurikiza amabwiriza, harimo imodoka, harimo moto, harimo televiziyo, harimo minerval. Murumuna wanjye se wamurihiye ishuri? Dore nawe namukangura ejo azakina, ndabeshya se ahubwo? Ngaho rero reka nkwereke. Reka Mwana njya wawe. kureba chéri wanjye musize hariya, tujye kwenda iyo mivaro, njyewe ndaza ngo upangire stock. Ariko utatinda yo mwana wanje, bitaba ari bya bindi byo Oya, ntabwo guteka. tinda muzesusha nasi, njyewe ndigiye kurabizi, ntabwo natinda, ahubwo akira akago amahirwe masa. Ibyo ni ibyanyu, ntabwo Sorry, sorry muzehe. Sawa, umunsi mwiza. Ngaho genda nyine ubwo ngubwo. Yego.